hobe hobe abiwacu muraho. Njyewe n'umuryango wanjye twemera yuko ubuzima ari urugendo. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Uyu munsi rero urugendo rw'ubuzima ruratwerekeza mu butembere, ariko nanone tukaba turi bukuremo amasomo yadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Turarebera hamwe uko wabyaza umusaruro ubutaka butoya ufite imbere cyangwa iruhande rw'inzu yawe cyangwa se mu rugo rwawe, ukaba wahatera imbuto, imboga, indabo ndetse n'ibindi byahagira heza kandi hagutunze. Muri make tugiye kureba uko wahakura ibigutunga kandi hakaguma hasa neza ndetse hakaguha n'umwuka mwiza wo guhumeka kandi usukuye. Mukurikire rero turebe uko ibi ngibi byakorwa. Iyo uri ku muryango imbere winjira mu nzu, nuko winjira cyangwa se usohoka ureba za ndabo, ureba iyo jardin. Burije biri hafi saa moya, reba ariko saa moya za hano ukuntu ziba zimeze, wagira ngo ni saa 11 z'i Kigali. Murabona za ndabo ukuntu zimeze ahantu hose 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 hose. Nuko nguko zisa. Iki giti mubona hano iruhande rwanjye ni igiti cy'inyoni. Igiti cy'inyoni nka cya kindi cy'i Kigali, ku giti cy'inyoni harimo n'igiti n'ibindi biti biteye ariko bitereye ibinyugunyugu, ngo ni butterfly trees, aho ibinyugunyugu biza. Aya ni amashu, dore amashu ya hano ukuntu aba ameze, ariko hari n'ayandi ameze nka ya yandi muzi. Ababwiye hano ni ugutera indabo rero, ariko ko dufitemo n'imbuto ngizo. Iyo ni ka watermelon, ni gatoya nibwo kakizamuka. Murabibona ko ari udushyimbo tumwe tw'imiteja. Nyuma yatwo hari indabo nziza cyane z'umuhondo, hanyuma zivanze n'ibintu bita kokombure, cucumber. Izi ngizi zirafasha cyane ku bantu bari mu kibazo cyo kugabanya ibiro nkanjye. Ngiyi n'iyindi cucumber ifatika yarakuze. Ubwo ni ubwoko bumwe bwa cucumber. Hari n'urutoryi, urutoryi ngurwo nibwo rukizamuka. Hari n'ubundi bwoko bwa kokombure, ubu bunini. Ndebe ko ndi bubonemo. Ndayibonye cucumber irimo ikura. Ngiyi yashyizeho nayo. Hanyuma hakaba ibi bindi ni ibiti by'imitako bisanzwe, biri neza neza neza, bifatanya na ya nzu hahandi naberekaga. Hakabamo n'utwo turabyo
Izi ni imboga zitwa kale, bazikoresha bakora amasalade, abantu bakunda amasalade. Ibi ngibi mubona hano ni kale n'ubundi, ariko ivanzemo na beterave. Iyi ni beterave, iyi ni amababi ya beterave. Izi ni indabo zirimo ibyo bita squash, hano ni nk'ibyo wagereranya n'amadegede, no, amadegede cyangwa ibihaza. Twakuze tubyita amadegede, ariko mu Rwanda babyita ibihaza. Nazo ni izindi ndabo, ariko kiriya kintu mubona harimo umutako, hanyuma umuyaga uza guhirika igiti kiri hano kirekire, ndaza kukibereka. Icyo giti kigwira umutako wari uri hano, urarangira. Izi zindi mubona ni indabo z'amaroze, amarozi y'umweru, ay'umutuku avanze n'umuhondo, n'ariya yandi. No hakurya hariya ya mashu naberekaga. Hanyuma cya giti cy'ibinyugunyugu nababwiraga, butterfly tree, ni iki ngiki. Bakunda ibinyugunyugu cyane, ku buryo babiterera n'ibiti bikaza nyine kuza ku ndabo zabyo. Utu turabo bumaze kwira, tumaze sinzi ukuntu babyita, kwibumba. Mu gitondo wabonaga yuko twari tugeze twatse igihe cy'izuba, ariko kubera ko bwije natwo tugiye kuryama ahari. Izi ngizi zongera ngo ntabwo zijya ziryama, kuko kuva mu gitondo uko mba nazibonye ni uku nguku ziba ziriwe zimeze uko, zitegereje kuzaryama muri winter, nibwo hano hose haba huzuye ikintu bita snow, urubura cyangwa neige. Ahantu hose ibi biti byose biba byaratakaje ubuzima, biba byarapfuye. Izi ndabo ntushobora kuzibona, uba ubona ahantu hose ari umweru. Ngira ngo nimba nshobora kuzabakorera indi video igihe cya neige cyangwa se igihe cya winter, abereka izi ndabo ubu ngubu zaka zitya, icyo gihe ukuntu zizaba zireba, ukuntu zizaba zimeze. Hano hari akandi gace kihariye kuzuyemo amoko menshi atandukanye y'indabo n'amabara. Murabonamo umutuku, umuhondo, umweru, pink. Kari imbere neza ya wa mukobwa, mwita umukobwa wo mu murima. Ariko ni umutako, umutako urindi, umutako wo muri iyi jaride. Mba mvuga ngo ni umukobwa urinda izi ndabo, ni umukobwa w'indabo. Ibyo nababwiraga, murabona ko munsi ye hari kariya bakita butternut squash, ariko ni nk'ako wakita gahaza n'ubundi mu kinyarwanda, sinzi niba mukabona. Sorry, aka nkegere ngafateho. Akangaka nako karafasha cyane ku bantu bari mu rugamba rwo kugabanya ibiro. Akangaka niko kamwe njya nkunda. Ntimukabone gutya inyuma ari icyatsi, imbere iyo urimo kugatunganya ugiye kugahata gahita kaba umuhondo cyane. Murabona ko harimo turejeje turejeje, dore ibishyimbo bitonore, umuntu ashobora gutonora. Harimo imiteja, nuko
hanyuma dore za ndabo n'ubundi y'amoko menshi navugaga n'amabara atandukanye y'indabo. Hanyuma hano hari izi ni karoti murazizi, za karoti. Nyuma yazo hari beterave nyinshi cyane. Utuntu natwo haba harimo akantu imbere karibwa k'akabuto. Izi mbuto ibi ngibi nabyo mubona ibi babikoramo amasalade, abantu bakunda salade. Nshobora kuzakora indi video mbereka ukuntu bakora aya masalade atandukanye bakoresheje ibi byose mubona aha ngaha. So hano tujya ku isoko gakeya kujya kugura ibintu byerekeye imbuto n'imboga, kugira ngo murabona ko byinshi tubyifitiye hano imbere y'inzu. Wa mukobwa wo mu ndabo ni kuri yahora ahagaze imbere y'indabo ze. Nuko nguko hari urundi ruhande ahangaha turimo tugenda twegera. Utu duti mubona ni ibiti bita hano ni ibiti by'imbuto ziribwa. Hano bazita raspberries, ariko mu kinyarwanda sinzi neza ukuntu babyita, ariko kera twebwe aho nakuriye twabyitaga inkeri. Sinzi niba no mu kinyarwanda ari inkeri, sinzi niba ari izina ry'abanyamahanga, ntabwo mbizi neza. Ariko ndiho ndashakisha. Ejo baraziciye niyo mpamvu zitagaragara neza. Ndiho ndashakisha ngo ndebe ko nabona. Ni umurima w'inkeri. Voilà, ndazibonye. Dore ngizi izi ngizi. Uriya murima nyine ni umurima wazo. Dore ngizo. So buri munsi, hafi ya buri munsi ziba zeze, abantu bagasarura bagasoroma. Ngizi bagasoroma buri munsi, kugira ngo murazibona. Iyo rweze ruba rutukura. Ubu aka ngaka ntabwo karera kuko ntabwo karatukura, karacyarimo pink, ntabwo karera. Twa tundi nahoze nca, dore urweze nguru ruba rutukura gutya, rufite umutuku mwinshi ngo munini. So uyu ni umurima w'inkeri nawugose iyo nzu. Buri munsi ziba zeze, umuntu akaza agasoroma. Ngo umurima wazo. Hanyuma iruhande rwawo, imbere ya wa murima w'inkeri naberekaga, hari akandi karima karimo indabo gusa. Hakurya nkuko mureba, hakurya hari undi muhanda. Uwo muhanda nawo mubona uramanuka ukajya epfo kuri beach. Hari indi beach duturanye, ni nko muri metero nk'eshatu bawagezeyo. Ngira ngo murakabona kandi karima karimo indabo nyinshi z'amoko atandukanye, amarose n'izindi nyinshi ntazi. Mwakoze rero kubana natwe. Icyo musabwa rero ni ugukora subscribe kuri uru rubuga, comment, like, kandi n'iyi video mwibuke kuyisangiza abandi. Mwakoze rero cyane kubana natwe. Imana ibarinde, naho ubutaha. Bye bye.